igihe cyose wumva utabwira abantu ibyo Imana yakoze, ujye umenya ko uri kugenda upfa gahoro gahoro. Ngoma muri kwiteza abantu, ngoma muri ubushize nagiye ahantu ntanga ubuhamya, mbwira abantu uburyo natiriye umuntu ipataro muri 2004, bantumiye kwigisha ahantu. Mbona ahantu bantumiye kwigisha, hajya kumera nka ni wanyu nahasirimo ukuntu, nari ifite igipataro muri kudifiyase yari yarampaye, cyatobotse imifuka, ishati yaracitse ikora, ndavuga ntihari ahantu ndahajya n'ibi byenda. Baranyakira mbwira umuntu ushuti yanjye niko bantumiye kuri paruwase wantije ipataro nkagenda nambaye ati Boniface ndagukunda nkunda n'ijambo ry'Imana rikubamo ndagutiza tujyane nze kumva ijambo uraza kuvuga wambaye ipataro yanjye reka mbabwire ntimukajye mutinya kuvuga ibintu Imana yakoze antizi ipataro twarajyanye tujya kuri paruwase tuhageze bamwicaza mu iteraniro nge banjyana ku gatuti niho twicaraga nka hari bampa umwanya ntangiye kubwiriza biriya bihe bya Demir Katre twari mu bihe by'amavuta turara mu bihuru dusenga twabaga mu mavuta mwuka mwinshi ndabwiriza ndenga gatuti ndasimbuka ndiruka ndafashwa nibagirwa ko nambaye ipataro ye noneho kuko yansumbaga ijya munsi y'inkweto nasimbuka nkayikandagira simbimenye twahuza amaso nkabona ari kwishima mu mutwe hagira ngo yafashijwe kumi ndi kuyikandagira bikamurya arahaguruka mu iteraniro ansanga ku ruhimbi Demir Katre aza nkuje kumbwira ko narengeje iminota aranyongorera arambwira ngo Boniface dukandagira bo kunkandagira ipataro byambayeho ibyo nibyanjye ntangira kubwiriza nyifashe kugira ngo ntayikandagira none mumaze kwibagirwa mwambara ibidasa uragera hano kamanika kuguru kumva bavuga kurambura amaboko ntubyumve rero turabivuga abantu bakaduhugura ngo biriya bintu ngo nimukajye mubivuga tuzabivuga ko atari mwe mwabikoze se iyabikoze niyo tubibwira ese murimo muranyumva igihe cyose uzaba mu itorero umushumba wa Kristo vitanga ubona badasaba umwanya wo gutanga ubuhamya ngo bavuge aho Imana yabakuye abari bashonje bari ngo babivuge abambaraga ubusa bambaye ngo babivuge abagendaga n'amaguru bagenda n'imodoka ngo babivuge abakodeshaga bubatse amazu ngo babivuge uburi mugenda upfusha uburi mugenda upfusha ngo turi abanyamujyi muri abanyamujyi nyine nabwiye abantu babwira ngo ibigeragezo byo mu mujyi n'ibinyamujyi uko musirimutse niko ibigeragezo byanyu bisirimutse muri veri twicarana nacyo muri etaje uri kumwe nacyo ariko ushaka gukoza satani soni uravuga ngo ibyo ndimo byakozwe n'Imana nimuvuge ngo amen. Dawidi nari nshatse kuvuga ngo uyu muntu yanyazwe arabimenya ntushobora kubiyoberwa byanga bikunda nagiye kubabwira uburyo nahuye n'umuntu bihe byashize arambwira ngo Boniface ngo nkurebye musenge ngo abimbona nawe kumaze kuhugusa n'abakire ibiri kugenda biza nyine impanda yarabivuze ati none waza nkakubwira uko abakire babaho se nta kibazo gatuganire turaganira ambwira uko abakire babaho nsanga ni byiza ariko ngira hakabazo gatoya tugeze ahantu hamwe yaramwe ngo abakire ukuntu tubaho rero buriya ntago duhaha buri munsi nsanga nibyo nsanga ngiye mu rugo buri munsi na envelope madamu bajya kuri botike ngo nibagiye itomati ngo nibagiye magi ngo nibagiye urusenda buri kanya bayirukanka aravuga ati abakire ntago ibyo ngibyo tubibamo duhaha rimwe mu cyumweru ujya kwa mutangana mu gitondo uzindutse ugahaha ukaza ugashyira muri stock ibintu byo kwirukanka buri kanya ntago bikunda ati noneho uvuye guhaha kubera ko twabaye bize kubera ko umwanya wabaye muto ntago ibyo kurya tubisengera buri kanya uhita ubishyira muri stock ugahagarara mu marembo ya stock ukabiramburaho ibiganza ugahita uvuga uti ndabisengeye icyumweru cyose Imana ibyeze niko mwabagwira mwe niko abantu mwanyazwe ugeze ku rwego urya udasenze ngo nyo kuri wawe yarabisengeye ugeze ku rwego urya mudasenze ngo wasenza y'ukwezi ugeze ku rwego ufata urugendo ntusenge ngo mureke mbabwire iri jambo ryitwa kunyagwa ni ijambo rikomeye Imana ikumpere kugarurwa ibihe byawe byageze bite byanyazwe Dawidi asanze byagiye ijambo ryatubwiye ngo agisha uwiteka inama aravuga ngo ko mbuza abagore ko mbuza abana nkoriki ziriya ngabo zikurikire nzazifata ibyage byanyazwe mbikurikire mbihamagare bizitaba Imana ibwira Dawidi iramubwira ngo zikurikire kuko utazabura kuzifata ukagarura byose batwaye urasabwa guhaguruka uyu mwaka ukabwira Imana ngo hari ibyagiye ndumva nifuza ko bigaruka kwa gatanu abo twabanye twabonye ibintu abantu banyazwe twavuze bitatu uyu munsi ndanyaruka ndebe ko naza kuvuga wende ibindi nka bitatu cyangwa bitanu twabonye ibintu banyazwe abantu banyazwe twasomye mu gitabo cy'itangiriro dusoma mu bacamanza mu itangiriro twabonye umugabo witwa Yuda
twabonye ibintu bitatu yanyazwe ni rusange mu twese twagiye tubinyagwa ariko ntitwabimenya abo twabanye twasanze Yuda yaranyazwe inkoni nk'ubutware dusanga abantu ubutware bwaragiye ubutware bwaratakaye abarokore bari hano bakuru barabizi kera mu bihe byashize mu byutse bwa kera twagiraga ubutware ku buryo gusengera umuntu bidasaba kumukubita harakubita bibiliya ngo dayimoni mwavuye iyo umuntu afite ubutware ntabaza abadayimoni iyo bavuye uroko bazo bavuye ngo bigende bite ngo muri bangahe ubutware iyo bufite urategeka bigakunda nimuvuga ngo amen ubutware iyo bufite ntugaragaza ibimenyetso by'uko bufite mperutse kujya ahantu wewe umushumba araza kumbabarira ari abantu bashaka ngo nitujye tugera no kugatuti ngo tujye tubavuga babashumba urambabarira ko ntakuvuze kandi ntazakuvuga uwo muco ntago nkugira muragera hano ngo rwose ukabanza gutaka hari aho nagiye rero umushumba ntamuvuze dusohotse tugiye muri biro kurya tujya arambwira ariko Boniface uzi ko nta mavuta ukigira ni kubera iki umushumba ati ibintu nari nzi kuvuga si byo wavuze ni kubera iki ati n'ikimenyimenye ati ntiyugeze unamvuga neza ntaranyazwe ntabwo tuba twaje hano kubavuga hari uwo tuza kuvugira ahangaha uwo ni we waduhaye ijambo umva ikintu cyantangaje kandi cyambabaje yarabwiye ngo n'ikimenyimenye cy'uko ntanejejwe n'ibyo wavuze nta tike nguha itike nakoze urugendo n'ivuga butumwa n'amaguru ntabona ya moto none nze mvuga ibyo mushango mumpa amatike iyo ntumye nzayibwira iki se ngomba kuza nkavuga ibyo uwantumye afite uko azabigenza rero tugeze ku rwego kubera ko abantu banyazwe badafite bwa butware navuze urambabarira narabivuze ngira ngo ntazongera no kuntumira n'akazi ke ni gute imana ikora ibitangaza ibikoresheje ubutware bwayo mwe mugashaka kuba ari mwebwe mugaragara ugasanga ibirema byakiriye ahangaha mwarunze imbago mu rusengero n'utugare mwamubirunda ngo bigende bite buze ibintu bikomeye muranyumvise ese murimo muranyumva tugeze ku rwego abantu bamaze kunyagwa ubutware basigaye bashaka izindi mbaraga bakoresha kugira ngo ubutware bwabo bugaragare ariko ubutware bw'imana iyo bufite ntibugomba ibimenyetso ntibugomba amavuta ntibugomba ibitangaza ibintu birimo biraba ndi kwibaza ibyo bikanyobera iyo umuntu afite ubutware arategeka imbaraga z'imana zirategeka nimuvuge ngo amen ntabwo ubutware reka mbere reka ntaza kugira abantera amabuye birakomeye ibintu birakomeye twavuze ko ikintu cya kabiri abantu banyazwe ari amasezerano murabyibutse nk'impeta amasezerano y'abantu yaragiye turimo turasenga tubwira imana ngo hari ibyo wavuze ariko hari ibyo wakoze bituma ibyo imana yavuze bitazaboneka watatiriye igihango warenze ku masezerano niyo imana yakubwiye ngo mwana wanjye ngo uhaye isezerano ndi imana nzaguha umugabo warangiza ugasambana uramutegereje warangiza ugasomana uramutegereje imana ikubwiye ngo mwana wanjye ndi imana ngusezeranije akazi wajya kugakora ugatanga ruswa ubwo iryo sezerano ryarasohoye hari abantu banyazwe kubera ko amasezerano yabo barayangije kandi isezerano ry'imana umurimbyi wa 15 yaravuze ngo amasezerano y'imana ngo yakomejwe n'amaraso yaravuze ngo isi nubwo yavaho n'ijuru rikavaho uwizera azabona amasezerano ibintu imana idusezeranya izabikora kandi impamvu izabikora nabonye ibintu bitatu bituma imana itanga amasezerano idafite ubwoba ubundi abantu batanga amasezerano bafite ubwoba kubera ko batekereza ko yapfa bamwirukana bamufunga ariko imana ntipfa ntiyirukanwa ntifungwa ntifata idene ibyo ikubwiye igihe iyo kigeze irabikora njye n'ubwo kubihamya nta jambo imana ijya ivuga ngo rihere ni ko umwanditsi wo kubara yanditse 2023 yaravuze ngo imana si umuntu ngo ibeshye si n'umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no kubikora izagira ite izabikora ese hari ibyo yakoze bantu mwicaye ahangaha hari ibyo yavuze yakoze birahari mukomere imana amashyi niba hari ibintu imana yavuze haleluya birahari kandi hari ibindi yavuze dutegereje biruta ibyo yasohoje yaravuze ngo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane aho nzaba namwe muza iryo ni isezerano rihagarariye andi masezerano turategereje azaza tujyane murinde amasezerano neza twavuze ko icya gatatu abantu banyazwe ari ukuri murabyibutse iki kuri bantu babaye abanyabinyoma
aho umugore abeshe umugabo, aho umugabo abeshe umugore, aho abana babeshe umubyeyi, aho umubyeyi abeshe abana, aho intama zibeshe umushumba. Ibi ni ibiki bya abantu? Ukuri kw'abantu kwaratakaye. Niba byarabaye simbizi, mwarabyumvise muri corona. Ni muri corona hari igihe ngo Nyabarongo yuzuye, ngo hari umugore wagiye gukora ibyaha hakurya ya Nyabarongo, abwira umugabo ngo ari mu kazi ngo sehashika, atashye ageze kuri Nyabarongo asanga Nyabarongo yuzuye, kandi yabeshye umugabo ngo ari mu kazi. Ibinyoma. Abantu kuri kwaratakaye. Kutubeshye umuntu mu bana, kutubeshye umuntu ugushumbye, habaye iki? Tubwire Imana tugarurire iki ukuri, kuri kongere kugaruke. Muvuge ngo amen. Abarambageza mugira ukuri, abacuruza mugira ukuri. Yemwe bantu muri mufite serivisi mutanga, nimugarure ukuri. Haleluya. Uko kuraza gukora ku bantu, bajya kugurira umuntu ibintu ngo mu by'ukuri ngo n'izina ry'Imana ngo ikintu ngo nakiranguye ngo amadolari ngo uri muri ampombya, gira ukuri. Imana izaguhera umugisha mu kugarura ukuri muri wowe. Cyo ni icya gatatu kwabonye abantu banyazwe. Icya kane tugomba kubwira Imana ko twifuza ko kigaruka abantu banyazwe, ni ikintu cyitwa urukundo. Iki amwaritse yarazaravuga mu minsi y'imperuka, urukundo rwa benshi ruzakonja, urukundo rwahaye barafu. Ubu n'abarusigaranye ruri mu mibare. Tunze imodoka, akunda utunze imodoka. Tunze igare, kunda utunze igare. Curuza agataro, kunda ucuruza agataro. Ni imibare. Kamutware n'abazantwara, kamutware n'abazantwerera. Urukundo rw'ibi rw'ubu rimwe imibare. Mushuma n'aka gatuti karimo imibare, umuntu atumira umuntu uzamutumira, ubu ngubu byarakomeye. Ahubwo Imana igumvugisha ko ampaye gatuti nge naho nzagutumira ngo ka. Urukundo rurimo imibare, rurimo imibare. Mu bintu abantu banyazwe narivuze ngo harimo iki? Urukundo. Cyo ni icya kane. Abantu ba kera, abantu bo mu bihe byashize, barasangiraga, barasuranaga, ariko urakunda umuntu umwikanga, umukeka. Nabivuze ubushize, nabonye iwacu kera iyo navutse, iyo amateraniyo yarangiraga, bakavuga ngo ubuntu bw'Imana wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana. Abantu iyo bageraga hanze, gutaha byarabananiraga, barahoberanaga mushumba. Yo, hakaba iteraniro ryo guhobera, mwene so, utaruherutse, wageze ngo hari uwatahaga, wasuraga abantu ku murongo. Hakaba n'uwari wakongera guherekeza kubera iki? Urukundo. Ariko ibiteraniro rirarangira, ukaba warabonye aho umuntu yicaye ukavuga uti mwene tanda muramutse, warangiza iteraniro, yanyuze he? Yabaza aho yaparitse, yahita akara, nyaboneka mwongere mugarura ibihe by'urukundo. Gute usengana n'umuntu imyaka itanu utazi aho ataha, gute usengana n'umuntu imyaka itanu utazi niba ari umupfakazi cyangwa niba ari imfubyi. Urukundo. Urukundo. Dushaka uburyo tugira urukundo. Nutanze akazi agahamwene wawo, mbega mugerageze mugarure urukundo. Cyo ni ikintu cya kane abantu bagize bate banyazwe. Kandi iri jambo ryitwa ndagukunda ni ijambo rigoye, ni ijambo rikomeye. Mugerageze mwitoze kurivuga, kubera ko hari abantu batigeze bakundwa bakeneye ababakunda. Murabyumvise? Hari abantu batigeze bahabwa keya, bakeneye kubwirwa neza. Rero mugerageze iri jambo ryitwa ndagukunda, ugerageze ugire abantu ujye uribwira, kandi urishyire no mu bikorwa. Ntabwo ari ndagukunda by'amagambo gusa, ndagukunda by'akanyenyeri by'akantu kumvikana. Ese siko Yohana 3:16 havuga? Harabaho uko yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga. Hejuru reka rebe ibintu by'amagambo gusa, ndagukunda narashize. Oya, kora n'ibintu bigaragaza nyine ibimenyetso by'urukundo bigaragare. Ibu bintu abantu banyazwe urukundo ruherekejwe n'akantu. Nabisobanuye neza? Nimuvuge ngo amen. Icyo muracyumvise? Ikintu cya gatanu abantu banyazwe, ndagitindaho gatoya, ni ikintu cyitwa gusenga. Kugira gute? Abantu banyazwe ibihe byiza byo gusenga. Ndagira ngo mbatangarize ko gusenga si ukubivuga, ahubwo gusenga ni ukubikora. Turasabwa kugera mu bihe byiza, kongera tukabwira Imana ngo tugarurire bya bihe byacu, kongera dusenge. Ntabwo uje gutanga teste, ntabwo uje gutanga ibizami. Uherutse gusenga ryari? Uherutse kwiyiriza ryari? Uherutse kuba imbere y'Imana ryari? Uyu mujyi wa Kigali, iki gihugu cyacu Imana yaduhaye, barokore mwamenye Imana, nimutegera Imana ngo musenge, muziruka ku musozi. Gusenga ni kimwe mu bintu bitanga amahoro. Gusenga ni kimwe mu bintu bitanga ubusabane n'Imana.
rero kubera ko abantu babitinya kubera kubera uburemere bifite abantu babyikuyeho bafite ngo abanyamasengesho ngo babigize umwuga ngo bazajya ngo babasengera ariko mureke mbabaza ubu ko kurabona imyaka ufite ibigeragezo ufite ubu uzabinkorera mbishyire ku byanjye urabona nzabishobora wafashe umwanya ugasenga wafashe umwanya ugasengera abana bawe wafashe umwanya ugasengera umugore wawe wafashe umwanya ugasengera umugabo wawe wafashe umwanya ugasengera akazi kawe urasabwa kuba responsable usengera ubuzima bwawe ese murimo muranyumva haleluya muri bya 62 yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu ngo agera kure cyane mu mutima w'umuntu ngo ujye imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana niba hari ikintu kireba Imana kikayibona ni amasengesho nukenera kureba Imana senga nukenera kumva Imana ivuga senga nukenera ibyishimo senga murimo muranyumva hari abantu babaye abanebwe bo gusenga basigaye banabigura babitangira amafaranga uzansengere uzangireyo uzayimbarize ifite amatwi yibwira irumva mubo yumva nawe urimo nimuvuge ngo amen abonye ubushize barabiteye komantere abanyamakuru mbona bamanyanditse ukuntu ariko navuze ukuri naravuze ngo niyo umuntu ababaye afite ibyo agomba kubwira Imana afite uburenganzira bwo kwegera Imana wowe uri ahangaha mu iteraniro ni urugero wenda ukeneye inzu nirwo rugero natanze ukaba namara kwigisha hano kaburande gatye umukozi Imana afite amavuta ati cyakivuzo cy'inzu ni wenda gihe wagera hanze ntuzi yomba umukozi wima usengera Imana izampa inzu ngiyewe maze gukodesha inzu 8 mu myaka 12 maze nshatse ubu njye kugusabira inzu uyu Imana yizanye kayi imiti yishyire wa muntu se nayibwira nti wampereho ko nanjye na natagahangaye none se mujye mureka tuvugisha ukuri ariko umunyarwanda yaravuze ngo babaye ni ubanduruji musonga wundi ntukubuza gusi ko mutabyumvara kukodesha sengeri yanjye sengere ni yawe mfata itatu njye kugusengera oya nanjye sinorohewe senga wa mukobwa we senga niba ushaka umugabo senga wa musore we niba ushaka umugore senga kandi umugore utazakura mu masengesho azagutagangaza umugabo utazakura mu masengesho azagutagangaza abantu utazakura mu masengesho bazagutagangaza amafaranga utazakura mu masengesho azagutagangaza inzu utazakura mu masengesho uzaryamo umuntu uzasinzira imodoka uzabona udaseza uzayigendamo ntuzagira amahoro urasabwa kugarura ibihe byiza byo kugira gute byo gusenga haleluya senga hari korasi za kera twajyaga turirimba ngo senga ntacyo uzabura nusenga senga bantu babaye abanebwe kandi n'abasenga nabo tuvuga ngo barasenga abenshi barishushanya barisenye no kwiyoberanya nge nabyirutse wacu umwana abasenga amasengesho y'iminsi 3 aho nabyiruki umuntu yavuga muri turuwaju mwahura mugahura kuvuga indi mishya yaka ahanura barabyongera babigira iminsi 7 umuntu yava mu 7 neza ukagira ngo ni marayika bagera kuri 21 bagera kuri 40 bagera kuri 70 harabuje numvise ngo bari gusenga amasengesho ngo y'iminsi 120 ngeme no kubeshye aya masengesho wayasenga ukaba ugituye ino wowe baze ko muyasenga ari menshi mukavaho mwabaye babikurenza uko mwinjiye bo mumeze aya masengesho adatanga umusaruro aya masengesho adatanga impinduka n'amasengesho nyabaki gira umwete wegera Imana usenge Yakobo yavuze ngo iki 5:16 yaravuze ngo mwaturira n'ibyaha byanyu ngo kugira ngo mukizwe aravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iya senga nyiki umwete murasabwa kugera Imana tukagarurwa ibihe byacu byo kugira gute byo gusenga kandi mureke mbabwire sindi kubabwira nanjye niretse nanjye Imana ibingarurire ukuri kose nanjye hari amasengesho nasengaga yo ko nasenze 3, 4, 7 mu mazi mu ishyamba kwiyiriza none hege mara habaye iki ahubwo natwe tubabwira ukagira ngo twageze iyo tujya natwe Imana tugarurwa ibihe byacu byo gusenga uzi kubwiriza utasenze uzi kuririmba utasenze uzi kuyobora utasenze uzi gutanga amaturo uba wumva ari kurangiza umuhango ariko iyo wasenze uraririmba bikumvikana iyo wasenze urabwiriza bikumvikana iyo wasenze urashumba bikumvikana iyo wasenze ukora protokole bigakunda iyo wase ibintu byose biroroha nimuvuge ngo amen nimunyikirize ngo amen tutunze ibintu byavuye mu masengesho
igihe nikigera tuzajya tugenda tubibamurikira tubabwira aho byavuye impamvu ubona bifite uburambe byavuye mu masengesho impamvu ibintu byacu ubona bifite uburambe byavuye mu masengesho kandi n'ubundi tubirindishije amasengesho intwaro yose wakoresheje ufata ikintu niyo ntwaro ugomba gukoresha ukirinda niba warabibonye usenga bitunga ugira ute usenga ubiryo ugira ute usenga urasabwa gusenga imana tugarura ibihe byacu byo kugira gute byo gusenga babyeyi bari hano musengera abana banyu nimuvuge ngo amen nimuvuge ngo amen musenge cya gatandatu tugomba kubwira imana ikatugarurira twanyazwe n'ugusoma ijambo ry'imana gusoma iki bantu babaye abanebwe bantu ntibagisoma ijambo ry'imana mukeneye gusomerwa ariko wari ukwiye kuba responsable wo gusoma ijambo ry'imana yohana yandika mu bice bitatu yaravuze ngo mbere na mbere hariho jambo ngo kandi uwo jambo yahoranye n'imana aravuga ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe bivuga ngo ijambo ry'imana rirarema ushaka uburyo mwitoza gusoma ijambo ry'imana nigute usoma mesaje igihumbi za whatsapp ukaba utasoma umurongo wo muri bibiri ubu na kiriya gice baduhaye ubu hari abantu baza bakabyumvira hano gusa ntuzaho yesaya aba ntuzaho matayo aba ntuzaho ibyahishuwe biba reka n'ukwirwa kuri linki n'ukwirwa mureke mbabwire mubwire imana ibagarure ibihe byiza mwongere mukunde gusoma ijambo ry'imana habitsemo ubutunzi habitsemo ibintu bikomeye mu ijambo ry'imana nimuvuge ngo amen zabaho ubuhamya igihe kimwe njye ndambagiza byari ibintu bikomeye ariko ndabyibuka ndi hafi gukora ubukwe inama z'uko zigiye gutangira abantu basanze madamu baravuga ati ariko uriya muntu wakurambagije uramuzi ati ndamuzi agira iki ati ntabwo namubajije icyo agira baramubwira ati inama z'uko zigiye gutangira uzamubaze utazakorwa n'isoni turahurira muri resitora nyabugogo igihe kimwe tumaze kurya turi ku meza arambwira ati ariko sheri hari akantu nibagiye kukubaza ku inama z'uko zigiye gutangira ugira iki agira ngo yumve niba ngira perimi niba ngira isambu niba ngira diporome niba ngira igare arambwira ati mu by'ukuri mbwira ugira iki kumbi bamutumye sinabimenye nanjye sinzi iyo byavuye menya n'umwuka wansuye namubwira mu by'ukuri mu gihe tumaranye ntakubeshye nkubwije ukuri ngira bibiliya kandi niyo nagiraga ni bibiliya niyo nagiraga mbona nyine abuze uko abigenza areba nko hasi ati turatandukana aragenda ajya iwabo inama z'ubukwe zitangiye bicaye muri sare y'inama baravuga ati jane hari icyo twari twaramutumye azatubariza umutware we kugira ngo tubone ibyo duheraho dutegura ubukwe reka tumuhereze umwanya atubwire ku cyo twari twamutumye umutware wawe akubwiye ko afite iki agira iki kugira ngo duhereho aravuga ati mu by'ukuri ateje ubundi twarahuye twarasangiye ati kandi yambwije ukuri ati yambwiye ko mu buzima busanzwe agira bibiliya mu nama bati igitangaza kirabaye bibiliya ubuse muzajya murya matayo muzajya murya yohana muzajya murya ibyahishuwe bizagenda bite aravuga ngo niko yambwiye ariko nagira ngo mbabwire ko muri bibiliya harimo byose bibiliya mbese murabona turya matayo turya ifiriti turya mayonezi tunywa amata ijambo ry'imana haleluya ijambo ry'imana ririmo byose mukenera nushaka ko umuntu muzima isunga ibyanditswe byera soma ijambo ry'imana ririmo byose niko matayo yavuze ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa nimusome ijambo ry'imana mukristo udasoma ikibazo gusa hano numvise mufite umuco mwiza wayoboye kuwa gatanu ndi hano yaravuze ngo mumaze iminsi musoma igitabo cyo kuva uyoboye yaravuze ngo muri gusoma barewe niba mubisoma ni byiza ariko babitanga ugasanga hari abatabisoma mushobora kujya batungura ahagurutse umuntu avuga ati ngo tubwire icyo wasomye tubwire uwasomye nyuma y'intungura watubwiye wowe tubwire ibyo yasomye hari ubwo wayishyira hariya ariko ukagenda ntusome kandi whatsapp wasomye tiktok warebye ariko isirimu iragenda ikareba utuntu dusoma mwakagira imana mbega utuntu turi kugenda twaduka nyaboneka musome ijambo ry'imana nimuvuge ngo amen icyo kintu muracyumvise tubwire imana tugarurire uso gukunda kugira inyota yo gusoma ijambo ry'imana ni icya kangahe gatandatu icya gatandatu icyo tumaze kuvuga ni icya gatandatu icya karindwi tugomba kubwira imana tugarurira twanyazwe ni ikintu cyitwa kwihangana kugira gute yakobo rimwe cumi na kabiri yaravuze ngo hahirwe umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo iry'imana yasezeranije abayikunda ku
Kwihangana ni imwe mu mbuto z'umwuka. Umukristo wanyazwa kwihangana biragoye kugira ngo azagire ikintu kimufasha mu nzu y'Imana. Iyo umuntu atihangana, urugo ruramunanira. Iyo umuntu atihangana, abana baramunanira. Yemwe, kubwiriza ni ukwihangana. Ushumba kuyobora itorero, utihangana byakugora. Bacuranze bisaba kwihangana. Protokoro musaba kwihangana. Uzi ko umuntu aza mu rusengero yakererewe, wamwereka aho yicara akanga, ntazi intebe aho yavuye. Utihangana wajya ubatera inshyi, ntabwo bumva. Urasabwa kubwira Imana ikakugarura impano yo kugira gute yo kwihangana. Kambaga temonyaje numvise. Bambwiye ko ari rimwe Imana baha amasezerano yo gukira. Arabaririmbye ngo barakira. Babona amafaranga. Igihe kimwe batumira korari Burundi ngo izaze gukorana nabo konseri. Bayitumiye, perezida ahita abwira abarimbye ngo dukurikiraho Imana itugejeje. Ntabwo abashyitsi bacu bazarara ku rusengero. Buri muririmbye azajya acyura umushyitsi w'umurundi amumarana iminsi ibiri tubereke ibintu Imana yadukoreye. Barabagabana. Kumbe muri korari harimo utari wabona akantu. Bamuhaye umushyitsi aragenda abwira umudamu ati Imana itugiriye neza. Tubonye umushyitsi w'umurundi mu diaspora amara iminsi ibiri. Ngiye kuguza amafaranga ngura ibirayi, ngura inkoko, natwe dukorere uwo mugisha. Umugabo aragiye aguza amafaranga, agura ibirayi, agura inkoko, abashyitsi bazaza ku wa gatandatu. Ku wa gatanu perezida atumira komite. Aravuga ati hari umuntu twahaye umushyitsi, yazadukoze isoni. Ntarabona akantu, tumuhaye umushyitsi. Baramumwambura, bamuhadirije wa korari. Ku wa gatandatu baza ku rusengero gutwara abashyitsi. Urumva buri wese yazaga n'imodoka ashyiramo uwe, wa mwene data nawe arahagarara, madamu yasigaye mu rugo atetse inkoko n'ibirayi, baraza kwakira uyu mushyitsi wavuye i Burundi. Undi bamukujeho ntiyamenya amakuru. Abashyitsi bashyira mu modoka babatwara. Agiye kubona, abona asigaye ku rusengero wenyine. Amatara araka. Avuga ati ndagenda mbwire madamu ngo iki. Turi ku ijambo ryitwa kugarura ibihe byo kwihangana muri twe. Arakata ageze mu rugo akomanze ku rugi, urumva madamu yari ari mu gikoni, ahaguruka aza yihanagura imyotsi, ageze hanze. Asanga mwene data ahagaze yonyine ngo ati sheri umushyitsi ari ati madata imbabare agasuzugo kiri akora inda karambiwe gute ati bamunyatse sinamenye n'uwo bamuhaye umugore ati narakubwiye ngo ujye muri korari ya nibature ujya mu bakire naye nakubwiye iyo ujya mu bo munganya ubushobozi wari ujya muri korari aho zaho uzagira ubushobozi ati none ko naya nkoko nayibaze ati iyo tutayibaga twari kwisubizayo tukishyura amafaranga y'abandi none turabigenza dute koko njyewe nararebye sanga wenda Imana arebye abana bo mu rugo rw'ibona badaherutse inkoko buri Imana igira inzira hari igihe twe tuvuga ngo buri Imana yo ntiwamenye ukuntu igikora sanga yari yapangiye abana bo mu rugo rugo hari abandi iryo joro barabiriye nyine ku wa gatandatu bajya muri konseri bararirimba ibintu birakomera ku cyumweru reka sinakubeshya baherekeza abashyitsi ku wa kabiri hamagara korari yose ngo baze babashimire uburyo bakiriye abashyitsi perezida aravuga ashimira buri wese uburyo yakiriye umushyitsi abageze kuri wa mwene data aravuga ati mwene data twa twamutegura umushyitsi ariko bitewe nuko tuzi ko nta bushobozi agira umushyitsi turamumwaka tumuhadirija ntekereza ko nta kibazo byamuteye wa mwene data yarahagurutse sanga perezida imbere y'abarimbye amufata mu ishingo kwihangana ati ngiye kugukubita mve muri korali nitoro ndivemo nta soni unsuzugure unteze umugore unteze abana nagujije amafaranga ndi umugabo agiye kumukubita urushya barimbye baraguruka bitambikamo hagati ati ihangane mugarure kwihangana tihangana mu rugo haba ibintu bikomeye nimuvuge ngo amen nimunyikirize ngo amen abagore mwihanganira abagabo abagabo mwihanganira abagore ese murimo muranyumva kandi utihanganye ntabwo urugo warushobora nabaye mu gitaramo cy'abashakanye kakira mu mwaka washize nari natumiwe kwigisha imiryango twari twatumiwe turi abigisha batatu bafite experience mu rushako rw'imyaka itandukanye uwa mbere muri twari abagize imyaka 75 afite uwo bashakanye uwa kabiri afite 45 njye nari uwa gatatu mfite imyaka 8 mu rushako bavuze ngo tuze dusharinge experience mongo bampa umwanya wo kwigisha bari bagiye bicaza amakupure umugore n'umugabo bampaye umwanya wo kwigisha nari nateguye ibintu bigera ku 10 bishobora gutuma urugo rw'abashakanye ruramba rukamara igihe kirekire imbere yanjye hari icaye umugore n'umugabo turi ku ikintu cyitwa kwihangana ndavuga ngo iyo abantu bashakanye mu bintu bikomeza umubano wabo urugo rwabo rugahora ari rwiza mu biganiro bagirana habamo ijambo rikoreshwa mu gitondo babyutse umugore n'umugabo mu gitondo babyutse utegetswe usabwa kubwira uwo mwararanye ngo mwaramutse mute usanga rero hari abantu babyuka nk'amatungo akabyuka areba iyo telefoni iri kandi ukirambagiza wasinziraga ndavuga ngera ku cya kabiri ndavuga ngo iyo abantu babana kirazira ko mufata urugendo musohoke mu nzu mujye iyo mujya utabwiye iyo mujyanye ngo mwambaye neza
nutabivuga bizavugwa n'abandi kandi bizazana ibibazo. Ngera ku cya gatatu, ndavuga ngo abantu bashakanye ni ikosa kumara imyaka ibiri cyangwa itatu utari ahantu wo mubana impano gift. Sanga hano hari abantu baherutse impano muri dote bakoze ubukwe, mvuza ko umugore ahita ahindukirira umugabo aravuga ati shari ni wowe babwiye. Ndavuga nti kwihangana biranze. Ndavuga mvuga icya kane, umugore ati mukozi w'Imana ati nicyo ni we. Ndavuga nti biracitse. Ndavuga mvuga icya gatanu, mvuga icya gatandatu, mvuga icya karindwi, mbona umugore kwihangana biranze avuga ati ni ukuri, ati Imana ishimwe yaduteguriye iki giterane cy'abashakanye. Turi ku kintu cyitwa kwihangana. Imana itugarurire kwihangana. Uza akantu kabaye twarasoze tugeze hanze, uwo mugabo aca ku ruhande n'umugore baraganira bati uriya mukozi w'Imana dushake nimero ye, baka umuyobozi w'itorero nimero yanjye. Ngeze mu rugo mbona nimero ya 0730 irampamagaye ndayitaba, ati ndi umuntu utuye Kicukiro inyuma y'akarere mu Kagarama, ati wari kumwe natwe mu giterane cy'abashakanye, ati watwigishije, ati bya bintu wazaza kubitubwira iwacu mu rugo. Niko nta yagenda mu ngo z'abantu atutaje ngo bivuge burya ntacyo waba wakoze, umva arankanze. Atuboneka ryari ahubwo? Imboneka ku wa mbere. Ati ejo uzaza? Ni hoya, ejo nta mwanya napanze izindi gahunda, ntizaza ku wa mbere utaha. Ati ntacyo uzaze ku wa mbere utaha. Ku cyumweru nimugoroba gikurikiye mbona ya nimero yongera irampamagaye, ati ejo bazaza kugufata saa ngapi? Ni saa munani nabana maze kwitegura. Ku wa mbere saa saba na mirongo ine nagiye kubona mbona nimero yindi irampamagaye, ati ni umuntu wohereje kuza kukureba, ati mparitse hano kuri Maison des Jeunes ku muhanda w'amabuye ndangira mu rugo. Ntambuka ikiraro gatoya wambutse kuri Maison des Jeunes, nugera ku muhanda urambona ndabana bayikote rimeze gutya na gutya. Ngiye kubona mbona haturutse imodoka imeze ukuntu, ndavuga nti intera amatara, inteye amatara nzamura ikiganza, mbona umuntu arahagaze ati jyamo tugende. Ndavuga nti ni ibiki navuze bitunye nza kurebwa n'iyi modoka? Ubu nzagaruka koko. Njya mu modoka na Kicukiro inyuma y'akarere, mbona abaparitse inyuma y'urupangu, mbona urugi rurijyanye na telekomande, twinjiramo nsanga ni etaje ifite nive eshatu. Ninjiye mu nzu mbega intebe, mbega indabyo, mbega amatara, ndakebaguza nibaza ibibaye. Umugabo arangije araza n'umudamu baricara, umugabo aranyibwira avuze izina, numva ni izina rizwi. Ndavuga nti Mana umuntu abahare. Barangije baricara bambwiye ati kari mu rugo rwacu rero burya twari kumwe mu giterane kandi watwigishije neza, none uranywa iki? Umva umutima wari uhagaze. Ndaceceka ati ndabona uri kujijinganya, ati ngwino tukwerekaho icyo kunywa kiri. Akuraho ridanjyana muri saramanje, basanga ameza nk'aya metero nk'eshatu ariho ibyo kunywa, iby'umutuku, iby'icyatsi kibisi, iby'ubururu, ati byose baranda. Bagase ndanywa ibihe mwakagira Imana mwe, sinzi uburyo nabonye makonzi ko kwa Nyirangarama ni nywa kariye. Bansukira mu kirahure ndaza nanywa ndagaruka. Nari nakoze kopi ebyiri iriho bya bintu icumi, mpereza umugore urupapuro, mpereza n'umugabo urundi. Dore bya bintu mpera kuri kimwe, nge nasoma nsobanura, ndangije ndavuga nti mwareka tugasenga. Umugore arambwiye ati mbere yuko dusenga nge n'umugabo twaraganiriye tuvugana ko nuza buri wese azakubwira ibibazo afitanye na mugenzi we ukadusengera. Ariko bise dufite ibintu biri mu ngo kumubona abantu bagenda mu modoka imwe ariko ntawuvugana n'undi. Kwihangana byaranze. Boranje ambwira ati umutware wanjye yambwiye ko nzamukuregera, ariko nambwira ko azakundegera. Ati turagira ngo dutangire. Mbega urubanza rwa Kicukiro. Umugore yarambwiye ati nyamugabo wanjye ndamurega ikintu kimwe. Sinabyinshi. Uko umubona ni kameze, ni umugabo mwiza pe. Ariko afite ikintu kimwe yajyaga nkorera tukibana. Amaze imyaka irenga itandatu akinkorera. Niba hari ibintu byantesheje umutwe, byambujije amahoro, byatumye ndatora amaraso nk'abandi, nicyo kintu atakinkorera. Nti niki? Arambwira ati mu bihe twabanye, iminsi ya mbere, imyaka ya mbere, atafite ijambo yajyaga ambwira, ati gahita numva umutima wanjye uguwe neza. Nti nirihe? Ati yajyaga ambwira ko mfite amaso nk'ay'inyana. Mwakihanganye mwa bagabo mwe mukabwira abagore iryo jambo kandi mureke mbabwire. Mwakihangana kuvuga ibyo bintu bitwaye iki? Umugore mbona arababaye, aranari ambwira ati mbabarira umbwize ukuri. Ati wari kubona ndeba nte? Nabese ntengiye urakubwira ukureba. Nyabuneka mwihangane muke muri ibibazo hakiri kare. Ngoranje avuga ati kandi nta n'ikindi ndega umugabo wanjye. Nibyo nge narangije. Niba nawe hari icyo ndega nakindega. Mbega umugabo wambereye umugabo mwiza w'inshuti yanjye. Yarambwiye ati nanjye hari icyo nshaka kurega madamu, ariko mbere yuko nkimurega ndashaka kubanza kumubwira ijambo rivuga ngo nambabarire. Narahemutse nambabarire. Iri jambo ryitwa mbabarira abantu bararinyazwe. Abahanga bavuga ko umugabo watsindiwe imbere y'umugore atajya akoresha ijambo rivuga ngo mbabarira, akoresha ijambo rivuga ngo tubyihorere. Mwagaruye ibihe byo gusaba imbabazi mwa bagabo mwe. Niba wakoshe ukavuga ngo parido bigutwaye iki ngo tubireke ngo tubyihorere, uwo ntakaba atangiza. Mugabo aranje avuga ati nawe nshaka kurega umugore ikintu kimwe ukabona kudusengera. Uzi ikintu yamureze? Naratangaye. Ariko uzi ko biriya ari igitangaza? Iravuze ngo ibyo ushaka abantu bakugirira nabo bari byo ubagirira. Hari abantu bashaka gukundwa badakunda, hari abantu bashaka gusurwa badasura,
hari abantu bashaka guhabwa badatanga ntabwo bikunda. Mugabo arangije aravuga ati ngiye impamvu nakoreraga madame icyo kintu, impamvu nabwiraga iryo jambo hari ikintu yabaga yakoze. Kumbi namwe nese wakimbwira bafite etage nive eshatu, arambwira ngo ikintu yankoreraga iyo yagendaga dutandukanye agiye mu mirimo, iyo yatahaga nimugoroba, buri mugoroba uko yazaga yanzaniraga irindazi. Mureke mbabwire, mwakihanganye mukajya mucyura amandazi, ariko mwabagore mwe habaye irindazi. Irindazi yararizanaga, umugabo ahita amubwira tufite amaso nk'ay'inyana. Kubera iki irindazi? Uyu mugabo wasanga arafite igikomere cy'uko atariye amandazi akiri muto. Barigiye muvuga kandi mureke mbabwire, njye sindasobanukirwa neza, sindamenya impamvu ababyeyi iba ari hehe mwakoreye inama, sindamenya ahantu mwakoreye inama mwebwe. Amandazi n'ay'abana, imineke n'iy'abana, yawurute n'iz'abana, igikoma n'icy'abana, ishyushyu n'iy'abana. Umubona abagabo tuzarya iki? Mwe kandi mureke mbabwire, mushatse mwagarura ibintu mu murongo, mwakihanganye mukagarura ibintu mu murongo. Ibintu byose njyewe nk'uyu wacu nywa igikoma, mama yampaga igikoma, ukora remise na mama, kuki utampa igikoma? Ngo ni icy'abana, ngo yawurute n'iz'abana. Gute inyange zakoze amacupa mato na manini, zana gato k'umwana uzane n'inini rya papa. None uragira ngo bigende bite? Mugarure ibintu byanyazwe, mugarure ibintu byagiye, bigomba kugaruka. Haleluya, ibigaruke. Mwariraga ku meza mwe, none buri wese afite aye, mwaratamika. Habaye iki? Niki cyabaye? Habaye iki? Natinze kabisa. Mwihangane soze, nimuvuge ngo amen. Ese icyo cyari ukwihangana? Cyari cy'akarindwi kizwe kwihangana. Nimwihangane nyaboneka, ibigerageza ibibazo muhura nabyo mwihangane, wihanganire urugo, nimuvuge ngo amen. Umugabo arabimbwiye, turaganira turasenga, twanabaye inshuti ngira ngo ntabwo bwagira tutavuganye, ariko uru rugo narusanzemo experience ikomeye cyane. Urugo rwose rusabwa kwihanga, kandi nta rugo rumera nk'urundi. Ushaka kubaho nk'abandi, baho nkawe, kandi ubuzima bwawe ubwihanganire, kandi ibyo ushaka ko bakugirira use nabyo. Niba ushaka ko bakugira ko ufite amaso nk'ay'inyana, reba nk'inyana, wowe urareba nk'intare. Ariko kubera iki mukomeza ibintu mwebwe? Abantu bakubwira ngo usa neza kandi usa nabi. Abanyarwanda tugira ibyo guca ku ruhande. Oya, kwihangane. Umunani, tugomba kugarurirwa twanyazwe, tugomba kugarurirwa ikintu cyitwa kubabarira. Kugira gute? Ibi bintu abantu barabinyazwe. Matayo 5:7 yaravuze ngo hahirwa abanyembabazi, kuko ari bo bazagira bate? Bazazigirirwa. Iyo ubona ubana n'umuntu mwagiranye ikibazo, kugikemura bikaba byaranze, nyaboneka mubabarirane. Nibwo bukristo. Itorero rizima, umuryango muzima, ni umuryango utunga iki kintu cya munani cyitwa kubabarira. Iki ni ikintu abantu benshi banyazwe. Ni umurimo w'Imana. Usanga umuntu akorana undi murimo w'Imana, ariko atamukunda, amucirwaho gatoya yamurangiza. Tubabarirane. Imana itugarurire imbabazi. Tusabe Imana itugarurire ikintu cyitwa kugira gute? Kubabarira. 9, tugane ku musozo. Tugomba kugarurirwa twanyazwe, ni ikintu cyitwa kwizera. Kugira gute? Kwizera. Abantu banyazwe kwizera. Kwizera, umwanditsi w'Abaheburayo 11 yaravuze na kabiri gukomeza no kugera mu gice 13 gutyo. Yaravuze ngo kwizera ni ukumenya udashidikanya. Kwizera ni ukwemera ibitariho ukabifata nk'ibiriho. Rero kubera ko imibare yatubanye myinshi, abantu ntibakizera. Ni mu mibare gusa. Havuga ati hari umuntu wabi Kigali se atagira se, wahabanye. Yahakuzanye, yahakubesha. Hari umuntu ngo wabi Kigali se ngo atagira konte, wahabanye. Ubundi se waje uyifite? Kwizera byakubeshaho. Ese murimo muranyumva? Haleluya. Ariko uzi ko abadakijijwe baturusha kwizera. Uzi ko abantu basenga bantangaje? Abadasenga bafite kwizera kurenza uko basenga. Iyo mubona umuntu abyuka akabaga inka ataza baragura inyama, urumva ko kwizera? Kayibaga ati barazigura kandi zikagurwa. Ariko wowe ukabyara ukumva abana bataziga, ngo Imana ngo yabampereye iki? Gute iyagukujije nabizabakoza. Kizera ntabwo igihinduka. Tubwire Imana itugarurire kugira gute? Kwizera. Iki ni ikintu abantu benshi batakaje. Ariko umwanditsi yaranse aravuga ngo tutayizera yihora ari iyo kwizerwa. Duhinduka abantu batunze iki kintu cyitwa kwizera. Ni ikintu abantu benshi bagiye batakaza. Muraza kumva bari ntagaruguza kubaca intege, ariko biteye ubwoba.
umuntu agira imyaka 30 35 40 atarambagiza kose ngo narambagiza ngo nazamukwe iki korekamaze ngo nyegeranye da ubusaho wegeranyirije wabonye iki ubu mwana waba muri secondaire ngo uracyayegeranye ntaga imyaka ufite warukwe kubukirya iwanyu izera ujya kurya wawe haguruka genda cyate bagirana mu kagenda haguruka turakubohoye genda byizere haleluya byizere utere intambwe yavuganye nawe izabikora haleluya ubu dufite abantu batuye ikigali kubera kwizera dufite abantu bubatse kubera kwizera dufite abantu babyaye kubera kwizera dufite abantu bize kubera kwizera dufite abantu buri indege kubera kwizera nta gutizera niko birivuga ngo ntibishoboka yuko utizera anezeza nta gushobora kunezeza imana utizera imana itugarurire kwizera kwaragiye murabyumvise nimuvuge ngo amen vuga icyanyuma dusenge dusoze icya 10 tugomba kubwira imana ikatugarurira twanyazwe ni ikintu kitwa gukorera imana gukorera imana abantu barabinyazwe iki kintu kitwa gukorera imana bene data mureke mbabwire abantu barabigoretse barabihengeka ngo dufite ngabakozi b'imana yari umuntu bisubuza ahubwo ntako wabigoretse ngo muraho umukozi w'ima wese uri wa satani wowe umva ukorera ndubone twese turi abakozi b'imana imirimo tuyikorera rero niyo tugomba gusobanukirwa neza ubundi iyo witwa umukozi w'imana uyikorera iki urayimesera urayikoropera ubundi imana uri umukozi wayo uyikorera iki imana ifite imirimo myinshi hari muri byo yavuze ngo umurima w'imana ureze ngo nigiye cyo kusarura ngo bisarurwa ngo ni byinshi ariko abasaruzi ariko ubundi mu baho mwabuze akazi mwakaburiye imana ifite akazi yabuze abakozi kandi mukaza kwihembesha mutayikorera kuki umuntu ukorera satana aza guhembesha imana mwajye mujya guhembesha abashobora umuntu wese ahembesha muri kampani akorera kampani ukoramo ministeri ukoramo niyo igomba kuguhemba kandi umukozi wese akwiye gusa na ministeri akorera murimo muranyumva haleluya ndagasobanura aka kantu umuntu wese akwiye gusa na ministeri akorera kandi iyo uyikorera neza nayo igufata neza ndi imbere ya kamera ndi imbere y'abantu ntazi ibyo bakora batandukanye ariko reka nifashishe iyi ministeri hari ministeri nkunda mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ihagarariye izindi nkunda ministeri y'ingabo kubera iki nkunda uburyo bambara sindabona umusirikare wafunguye ibipesi by'ishati sindabona umusirikare wambaye pocket sindabona umusirikare ugenda ahuzagurika sindabona umusirikare wugama imvura yaguye nkunda uburyo bakora akazi kabo mwarabibonye ariko n'abakozi ba banki nabo ndi kubakunda mu iminsi hari ubari kwambara kubitamo badge ni karuvati kavuga ngo uyu muntu ministeri akora asobanutse akora neza ariko abantu bakorera imana nibo bantangaje asanga bambarije iposita bakwira hari unabonye yambaye ipataro simbi kubakobwa simbi ipataro ntacyo mfa nayo ariko umuntu yambaye ipataro imbeze nk'amasogisi kuva hasi kugera hano kajya imbere y'abantu akajya muri hari uwo twasobanura ngo nasi yo pataro uyamburute ati nta uyambura wenyine atushaka mugenzi wawe ukamuhamaguru umwenda wambara utakiyambura bagomba kubanza kugukururira urumva atari ikibazo iki kintu kitwa gukorera imana wari ukwiye guhinduka umukozi w'imana ku buryo imyambarire yawe yonyine umuntu nakureba gusa ahita avuga ngo uyu muntu yambaye nk'umukozi w'imana wicaye muri restaurant uri kurya aho urira umuntu yareba ukurya kavuga ngo uyu muntu arya nk'abakozi b'imana indoro yawe ukureba umuntu yareba ukureba kavuga ngo umuntu areba nk'abakozi b'imana ufite abantu bareba nabi kuburyo kumuramutse uwe rero akavuga ati mana undinde ntandebe murebe nk'abakozi b'imana muvuge nk'abakozi b'imana mugende nk'abakozi b'imana kandi Yohana yavuze ngo 9:4 yaravuze ngo nkwiye gukora imirimo y'uwantu myakire ku manywa butarira aravuga ngo bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora yavuze ngo iki Pawulo abefeso 2:11 yaravuze ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo twe twaremewe imirimo myiza niyo mpamvu tugomba kuyikora neza kandi umurimbyi yavuze ikintu gikomeye yaravuze ngo Yesu databuja nzamukorera ndacogora ngo ngwije ubuntu n'urukundo afitiye aravuga ngo maze imirimo yo mwisi ajya mpa ninyirangiza
azampamagara angeze mu ijuru. Iki gitaramo nagitekereje ndanezerwa, yaravuze ngo ubwo azaza ahamagara amazina yabe bose mu gitabo cy'ubugingo, aravuga ngo nziko, ngo nziko nzu. Aka kantu nagatekereje nsanga nta muhanuzi uzongera kuza kunkanga, hakuna abahanuzi batuzana iterabwoba ngo urupfungo rwawe rukwibye, nta rupfu ruzanyiba njyewe. Ngo mbonye nguru urupfu ruje gute njyewe, nindangiza imirimo nzahamagarwa. Ese muranyumvise? Ngo urupfungo rwawe rugusimushe, ngo mbonye Imana igukuraho, ngo urupfu rwawe ruje rwaje warukurwaho n'iki? Jehova yarabavuze ngo iyo uhamagaye umuntu ntarara mu isi, none ngo irukuyeho. Iyo urangije imirimo iraguhamagara. Ese muzi ukuntu wa muririmbyi yavuze? Yaravuze ngo ubwo azaza ahamagara amazina ye mu gitabo cy'ubugingo, ngo nzi ko zumva izina ryanjye nkitaba. Hari aho yavuze ngo maze nintumirwa, ngiye gupfa, aravuga ngo nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Beneda, tubwire Imana itugarurire ibihe byiza byo kuyikorera. Abantu bavuga ko bakorera Imana ariko mu by'ukuri babikora nabi. Gerageza niba uririmba ubikore nyine nk'uzabihemberwa. Niba uvuga ubutumwa ubikore nk'uzabihemberwa. Niba uhanagura intebe uzihanagure nk'uzazihemberwa. Niba ukamera ubikore nk'uzabihemberwa. Niba ugura amazi y'abashyitsi ubikore nk'uzabihemberwa. Ubwire Imana ngo ndimo ndakora ibyo nzahemberwa. Ariko dufite abantu mu itorero badafite icyo bakora. Ariko mwabaye mute? Umuntu ntaririmba, ntakora protokole, ntiyuzuzwa, ntahanura, ntavuga indimi, mwabaye iki? Gusazisha intebe gusa. Mukora iki? Hari ubuyobe bwaje, mwirinde ubuyobe bwateye bw'inyigisho zivuga ngo byararangiye. Uzi ko muri byararangiye harimo inyigisho ivuga ngo icya cumi n'amatoro ntabwo byitangwa, ngo byatangwaga ngo kera, ngo buse ngo ubuyobe. Sinzi icyo turaza gukora naho kubajene kubakiri bato bo barashira, inyigisho bari kwigishwa sindamenya iyo zirimo zirava. Ngo gukorera Imana ko Imana asanga ikeneye ko tuyikorera iki? Murapfuye, murashize. Izi nyigisho muzirinde. Inyigisho izakubwira ko utagomba gutanga amaturo siyo, inyigisho izakubwira ko utagomba gutanga icyacumi siyo, inyigisho ikubuza guterana siyo. Kwatewe n'ubuyobe, ikoranabuhanga, social media ni umuyoboro mwiza Imana yaduhaye ngo ubutumwa bugere kure. Ariko ndi gutangazwa n'umuntu uri gutinyuka kuryama amateraniro arimo, ntacyo ari gukora. Aka karinki yambaye ubusa ari mu buriri, ati munyoherereze linki. Cyenda wambaye ubusa baguhe linki, uyimaze iki? Warafashirizwa mu ishuka koko? Habaye iki? Ibihe byiza byaragiye. Umwuka wo mu rusengero ufite icyo uvuze ku bantu bateranye, wihuza iby'iwawe n'ibyo mu rusengero. Ko ni ubuyobe kuta umukristo muzima aryama ku cyumweru. Habaye iki? Igihugu cyacu cyazanye ikintu cyiza nakunze cyane, ikintu cyitwa siporo, ni cyiza cyane. Ariko nta mukristo wo kwambara ikabutura mu materaniro ngo ugiye muri siporo. Zinduka kare amateraniro atangira uvuye muri siporo, cyangwa ujyayo nyuma. Kore kugabanya ibiro, gabanya. Ariko ni gute tunyagwa ukanyagwa ibihe byiza byo kuza mu nzu y'Imana? Karara mu kabari, ukajya mu tubyiniro, wagera mu nzu y'Imana saa umunezero warangiye guha Imana icyubahiro no guteramo imibare, mugabanye. Ubwire Imana ibagarure ibihe byiza. Nimuvuge ngo amen, nimunyikirize ngo amen. Iyo umuntu atari yanyagwa, hari ibintu bitagora niyo umubwiriza. Umuntu utari wanyagwa gufashwa biroroha, ntabwo umubwira kuzamura amaboko. Ibihe byiza biri muri we biramuzamuza. He naho ujya ukaba ukabona umuntu ari kwigisha ngo ko mudaseka ngo nimuseke, buriya se baba basetse? Ni ugushinyika. Ni ibintu biri aho ngaho nyine kuko bitegetse arabikoze. Ariko umuntu atari yanyagwa mu nzu y'Imana arahagera akanezerwa, abafite ibyishimo bizanwa n'uko ari mu nzu y'Imana. Rero nagira ngo mbatangarize ko bakurikire, kuko utazabura kugarura byose byagize bite byanyazwe. Hari ibyo umwanzi yatwaye, urasabwa guhaguruka ukagarura abana bawe, ukagarura umugore wawe, ukagarura akazi kawe, ukagarura ibyawe umwanzi yatwaye. Bene data bakristo bavandimwe, ndagira umunyemerere dufate umwanya mutoya dusenge. Hari umuntu uri mu iteraniro wumvise aya magambo akavuga ngo batubwiye ibintu icumi bigaragaza ko twanyazwe byagiye, akavuga ati nkurikije amagambo numvise pe naranyazwe, sinyisome ijambo ry'Imana, naranyazwe, sinkibabarira, naranyazwe, sinkizera, naranyazwe. Ukumva hari ikintu wanyazwe? Tuvuze icumi. Uwumva yaranyazwe niyo cyaba kimwe mu ibintu, ahaguruke dusenge Imana. Niyo cyaba kimwe, uhaguruke dusenge Imana.
twavuze ubutware, tuvuga amasezerano, tuvuga ukuri, tuvuga urukundo, tuvuga gusenga, tuvuga gusoma ijambo ry'Imana, tuvuga kwihangana, tuvuga kubabarira, tuvuga kwizera, tuvuga gukorera Imana. Ibyo ni ibintu bigera ku icumi tubonye abantu bagiye banyagwa. Wowe rero uhagurutse, sura umutima wawe, ubwire ngo mutima wanjye ndabyumvise pe, hari ibihe byiza nagiraga, ndumva byaragiye, ariko ubwo ijambo rivuze ngo mbakurikire nzagarura byose byanyazwe. Mwiri sengesho ndikumva nifuza ko Imana yongera ikangarura ibihe byiza mu rugo rwanjye, mu rubyaro rwanjye, mu rushako rwanjye, muri business yanjye. Ubwira Imana ngo ndumva nifuza ko byongera bikagaruka. Muri imbyo yavuze ngo numva Yesu anyemeza ko muzi imbaraga, haravuga uri ufite imbaraga zihagije rwose. Yesu afite imbaraga zakubesha mu uyu mugi ntiwibe. Yesu afite imbaraga zakubesha mu uyu mugi ntusambane. Yesu afite imbaraga zakubesha mu uyu mugi ntuterekere. Yesu afite imbaraga zakubesha mu mujyi ntujye mu bapfumu. Yesu afite imbaraga zakubesha mu mujyi ugasenga. Igihe cyo gusenga nta gihari, birasabwa kugishaka, urasabwa kwigomwa. Nubitegura ntibizakunda muri gahunda zawe. Ibe mubwira Imana ngo aya masaha ya saa sita ku wa gatanu yahaye Imana zanjye imbere yayo. Bwira Imana ikugarura ibyawe byanyazwe, warambura ibiganza byawe, watera intambwe, waganira n'umutima wawe, wabwira Imana ngo nuba hari icyagiye garura, garura bikurikire, garura bwira Imana ikugarurire, bwira Imana ikugarurire ibyishimo, amahoro yo mu mutima. Mana nziza, uri umunyembaraga, niba utari ikiragi wasenga. Ayi Mana we, mwanzi yaradutwaye, adutwara ibyacu. Dawidi yari yatwawe umugore, yari yatwawe abana, ibyishimo byari byagiye mu gihugu, ariko ngo kugisha inama haravuga ngo zikurikire. Uramubwira ngo zikurikire, kuko utazabura kugarura byose batwaye. Uku kwezi turimo ni ukwezi kugarura ibyacu byanyazwe, ni ukwezi kugarura ubwiza bw'Imana mu nzu y'Imana, ni ukwezi kugarura ibiho ibintu mwanzi yagiye adutwara. Turirukana umwuka w'ibihombo, turirukana umwuka w'uburwayi, turirukana umwuka w'ubukene, turirukana umwuka w'ishyari mu izina rya Yesu. Mbaraga z'Imana zikore mu itorero, mbaraga z'Imana zigere mu bagabo, mbaraga z'Imana zigere mu babyeyi, mbaraga z'Imana zigere kuri buri wese wateranye mu aya materaniro. Agarurirwe, agarurirwe ibihe byiza byo kuba imbere yawe, agarurirwe ibihe byiza byo kugukorera. Kongera uduteze inyota, ubyutse abaryamye, kangura abasinziriye, abari kure yawe wongera ubakarure. Kongera tubone urusengero rwuzuye abantu, kongera tubone abantu buzura umwuka wera, kongera tubone abantu bavuga indimi nshya, kongera tubone abantu bahanura, kongera tubone abantu babyina, kongera tubone abantu basurana, kongera tubone abantu bahoberana, kongera tubone abantu batanga, kongera tubone ayi amavuta itabaza mwami wanjye morenaka ubwo uzaza uzambonere kure mwami wanjye tusaya amavuta amavuta nkitaba mwami wongera wake ubwo uzaza uzambonere kure mwami wa saba amavuta dusubiremo amavuta amavuta mwitaba b'abakobwa batanu b'abapfu mwami wa umukwaje ayi ubwo uzaza usambonere de la bola setayi amavuta ntashire amavuta ntashire umuriro ntuzime umuriro ntuzime isoko ntigakame isoko ntigakame kugeza igihe uzazira umuriro ntuzime isoko ni kama
umuriro nuzime soko ntigakame isoko ntigakame kugeza ikiosasira amavuta amavuta usaba umushumba wacu umushumba aratambuke ami wanje Tewari mwiri sengesho tubwirira imana ngo hari byo twanyazwe ariko dukeneye ko byongera bikagaruka kuko turabyemerewe imana ishimwe